ariko cya giti cy'avoka nukivomera buri gitondo ukagishyiraho ifumbire uko bikwiriye, uko umwaka utashye, kikajya muri sezo nziza ahantu imvura ikigwira, cya giti kigakura. Nubwo abana bakina umupira kajana ntabwo bazakibasha, no kugira ngo gihirikwe bizasaba imbaraga nyinshi zibasha kugitema. Niko ubuzima bw'umukristo bumeze. Iyo umuntu akomeje kuba umukristo w'uruhinja, ubundi kuvuka ni byiza, kuba uruhinja mu gihe cyo kuba uruhinja ni byiza, ariko iyo umuntu yagwingiye bitangira kubiha kandi umwanzi akatubasha. Imbuto rero ni koko twabyawe n'imbuto itabura. Umuntu ashobora kumara agakiza pe akazapfa akazajya no mu ijuru, ariko atarabaye icyo yagomba kuba cyo akiri hano mu isi. Ibanga rero ryo kugira ngo tubashe gukura, ntabwo ndi buvuge ngo ndavuga tips wakoresha, oya, ndavuga muri rusange. Hanyuma umwuka wera azakwigisha uko uzabigenza, kuko twese dukeneye Imana, kandi Imana yari ibizi ko dushobora kuyishaka turi muri ibyo bihugu bigakunda, twikorera imirimo yo mu rugo yose, dufite inshingano zitandukanye, amasaha 28 ari uko angana, akajya tubana na makeya, ariko Imana yari ibizi ko dushobora kuyishaka bigakunda no muri generasiyo yacu. Iyo biba bidashoboka iba yaraduhaye ubundi buryo, ariko niba hari abantu babibamo kandi bakagumana umwuka w'Imana muri bo, nuko natwe twabishobora. Amen. Ijambo ry'Imana mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo rwa 2 ibice 3 umurongo wa 1 haratangaje ko aravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Turimo turaganira tuvuga ngo kuba maso no gukora umurimo w'Imana mu bihe birushya. Ni ukuvuga ngo nta garanti yuko hari ibihe bizagenda byoroha, ahubwo uko twegera igihe cya nyuma, uko twegera kugaruka kwa Kristo, niko ibihe bizahora birushya. Rero si igitangaza ko twakwisanga mu bihe biruhije, ni ibisanzwe bizahoraho. Ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Nasanze rero umuti w'ibihe biruhije cyangwa ibihe bigoye ni ukuba umukristo ukuze. Nta rindi banga, nta wundi muti uzatuma ibihe biruhije tubibasha, ni ukuba umukristo ukuze. Gukizwa ni byiza, ariko umuntu ashobora gukizwa agakomeza ari umwana. Iyo umuntu akijijwe agakomeza ari umwana, ibihe birushya bizamubasha. Rimwe na rimwe hari n'igihe amera nk'aho adatandukanye n'umuntu udakijijwe. Ibyo twese tubyiyiziho muri uru rugendo. Twese twaravutse mu gakiza, turakizwa, duhinduka abana b'Imana, ariko tubimpinja tugenda dukura buke buke. Rero umuti nta wundi, nta rindi banga. Nibaza ko n'umuntu wakubwira ikindi ko hari ukundi bigenda yaba gushutse. Wenda wakwiga hagati aho ngaho iby'urwo rugendo nuko byagenda, ariko umuti wo kubasha ibihe bigoye n'ibihe ruhije no kuba umukristo ukuze. Reka mvuge ngo nta sengesho, nta buhanuzi bizigera bikuraho ibihe bibi. Nta sengesho ryabaho, nubwo abakozi b'Imana bose bo kwisi bafite amavuta y'ibitangaza bakwiteranya bagasenga, abandi bagahanura, ntago bizigera bikuraho ibihe bibi, kubera ko uko twegera iherezo ry'isi, uko twegera kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, ahubwo nibwo buhanuzi dufite, nuko ibihe bizagenda bikomera. Ariko iyo mvuze ngo ibihe bizaba bibi, nta sengesho ryabikuraho, nta buhanuzi bwabikuraho. Ntago mba mvuze ngo unyumve neza ko iterambere rizabura, oya. Abantu tuzatera imbere, tuzagira amafaranga, tuzajya mu bihugu bitandukanye, iterambere rizaba, ikoranabuhanga rizaba, hazabaho ibintu byinshi. Yewe tuzabyara, tuzaheka, tuzashaka, abakiri abakobwa bazashaka, abahungu bazashaka, ari ibintu byinshi byiza tuzagira hano mu isi. Ariko kandi ibyo byose nubwo bizaba n'ibyo byiza tuzabigeraho, bizaba biherekejwe n'ibindi bihe biruhije cyangwa se ibihe bibi. Ni ku isi imeze. Rero umuti cyangwa icyo dukwiriye gukora ni ukwemera gukura mu mwuka wacu, kugira ngo ibihe bibi n'ibindi bihe byo guhaga cyane bituma abantu bakana Imana, twebwe ntagire icyo bidutwara. Iyo tuvuga ibihe bibi, hari igihe umuntu yibwira ko iyo adafite amafaranga, yibwira ko ibihe bibi ari ukubura amafaranga. Ariko hari umuntu ufite ibihe bibi kandi afite amafaranga. Hari igihe umuntu yibwira yuko ibihe bibi ari igihe umuntu arwaye. Ariko hari umuntu urwaye wuzuye umwuka wera ukomeje kugira ibihe byiza. Hari undi ufite amagara mazima ariko nawe ufite ibihe bibi. Ni ukuvuga ngo si ibyo bifata kuri iyi mibiri, si ibyo bifata kuri ubu buzima gusa, ahubwo isi nuko iteye. Ibihe biruhije n'ibihe bibi bizahora, ariko umuti si ikindi, ni ukuba umukristo ukuze. Uko dukura mu gakiza niko ibihe tugenda tubirusha imbaraga. Imana yacu itugirire neza. Abazatsinda rero ibihe bibi ni abantu bemera kuba bigishwa ba Kristo. Abazatsinda ibihe bibi ni abantu bemera kuba bigishwa ba Kristo, bakamwigiraho, bagashorera imizi muri we. Iki tubwira ko ibintu bishoboka ni iki? Nuko twitegereje iyo dusomye Bibiliya, dusanga abigishwa barabishoboye, dusanga ba Yosefu barabishoboye, dusanga ba Daniyeli barabishoboye, dusanga abandi bantu bose babaye bo kwizerwa barabishoboye. Ntago ari uko ibyaha byari bike, yewe n'igihe cya Nowa, tekereza kuboneka k'umukiranutsi umwe.
ibintu tuvuga by'ibyaha bihari uyu munsi, abubutinganya, ibintu biteye isoni, byose byari bihari kuva na kera. Sodoma na Gomora niyo byayirimbuye, ariko abakiranutsi bagiye baboneka. Abagiye baboneka bakabibasha ni abantu bari barashoreye imizi mu Mana, mu kubaha Imana, mu gukunda Imana. Rero natwe ibi bihe tuzabitsinda nitwemera ko abakristo bakura bagashorera imizi muri Kristo, tukaba bigishwa ntitugume ku rwego rumwe. Gukura mu gakiza kawe birihutirwa. Nifuza ko tuganira nk'abamama. Gukura mu gakiza kawe ni ikintu cyihutirwa kandi cyane. Gukura mu gakiza birihutirwa kurusha ibindi bintu byose ukeka ko byihutirwa. Hari igihe tuba dufite ibintu turimo, ufite nk'amashuri urimo kwiga, uvuga uti ngomba kuyarangiza vuba, ngasaba akazi runaka, ngomba kuyarangiza vuba, nkimukira muri iki, mfite umushinga wihutirwa. Twese dufite imishinga idufasha muri ubu buzima, ariko reka nongere mvuge ngo nta kintu cyihutirwa muri iyi si imeze gutya, nta kintu cyihutirwa nko gukura mu gakiza. Nuvuga ngo ni iby'ingenzi birihutirwa ku buzima bw'umuntu wese wamaze gukizwa. Iyo atabigezeho ahora amera nk'umuntu utarigeze akizwa. Ibyiringiro birabura, imbaraga zirabura, gutsinda umwanzi birabura, gutsinda iby'isi birabura. Rero agakiza kakuriye muri twebwe ni ikintu cyihutirwa. Dore ko ibi bihe duhagazemo bisa ukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga. Dore ko ibihe bya none bisa. Muri Matayo 24 umurongo 24 haravuga ngo kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka, bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore ibihe duhagazemo ukuntu bisa ni uku nguku uko bimeze, ngo mu gihe cya nyuma hazaduka abahanuzi b'ibinyoma bazakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Iyo dusomye uyu murongo ntituvuga ko ibitangaza by'ukuri bidahari, ndetse umuntu agendanye n'Imana idakora ibitangaza, sinzi umutima we wabuhombye ibintu byinshi, ntari ibyiringiro waba ufite. Twese dufite ibyiringiro yuko Imana yacu ikora ibitangaza, ariko mu bihe umwanzi azakoresha muri ibi bihe biruhije, bihe bigoye, ni ugukoresha abantu b'ibinyoma batarabukuri. Rero ikintu cyatuma umuntu abasha kubatsinda nuko yakuze muri Kristo akamenya kubitandukanya. Nukomeza kuba umwana, ibi byose bizakuyobya. Kandi iyo umuntu yayobeye mu gakiza abura ubundi butabazi. Nasanze iyo umuntu yayobeye mu bintu by'Imana abura ubundi butabazi. Ubundi murabizi iyo twakubiswe n'ubuzima n'ibihe duhungira ku Mana, ariko iyo umuntu yagize ibyago akayobera muri uru rugendo rwitwa rw'agakiza, agahura n'abigisha b'ibinyoma basiga bamuhugijwe Imana, agasiga yihuzwe ku buryo atabona ikintu kimutabara. Imana yacu tugire neza. Umuvandimwe ejo muri yanyohereje akavideo n'abapasiteri bo mu Rwanda bari bameze nk'abenda kurwana, kari akavideo gatoya nyine barakata baragasirikira. Arambwira ati ariko se kuki ibi bintu bibaho, kuki ibi bintu bise ubundi kuki bijya kuri YouTube? Ndavuga rega YouTube ishinzwe gucuruza, no kuvuga ngo ishaka inkuru za byacitse kugira ngo zishyire ahagaragara, hanyuma nyine bacuruze bagira abantu benshi. Niko imeze, abadafite umutima w'ubwami nibyo ngibyo nibyo bashyize imbere. Hanyuma ndongera nambwira nta garanti burya Imana yigeze iduha, nta garanti yigeze iduha ko abibinyoma n'abukuri batazakomezanya. Nivuga ngo ibyo bintu byose bizagumaho. Nta sezerano Yesu yigeze atanga ryo gukuraho abigisha b'ibinyoma, nta sezerano Yesu yigeze atanga ryo gukuraho abigisha bakorera inda zabo bashobora kuroha umuntu uwo ari we wese. Umuti wabyo ni twebwe gukura tukamenya itandukaniro. Nanone ahangaha mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 13 umurongo wa 30 haravuga ngo mureke bikurane. Yari baciriye wa mugani w'urukungu n'amasaka. Ku murongo wa 30 hageze aravuga ngo ni mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa. Mwisarura nzabwira abasaruzi nti mubanze muteranye urukungu mu ruhambire imitwaro rutwikwe, maze amasaka muyahunike mu kigega cyanjye. Mureke bikurane byombi. Turi mu gihe byombi bizakurana, birasaba ko wowe nanjye tugwiza imbaraga kugira ngo urukungu cyangwa se imbuto y'umubi itazagira ikidutwara kandi itazanatubasha. Baje abigishwa bamaze kwiherera, baje kumaza ubusobanuro bw'uyu mugani. Ku murongo wa 38 arababwira ngo umurima n'isi, imbuto nziza nizo bana b'ubwami, urukungu n'abana b'umubi. Abana b'umubi bariho. Iyo mvuga abana b'umubi ntago mvuga bene wacu batari bakizwa, oya, ntago mvuga bene wacu batari bizera. Abana b'umubi nababihisemo intentionally, niba ariko bavuga, babisemo avec intention, babisemo babishaka, bahitamo kuba abana b'umubi cyangwa se gukorera umubi. Abo ngabo ntabwo ari abakristo batarizera, oya, n'abantu bahitamo gusa nkaho bakorera Imana ariko batarimo gukorera Imana. Iyo umuntu atakuze muri Kristo, nari ni kuvuga ngo agakiza kawe birihutirwa kuba mu Kristo ukuze. Iyo umuntu atakizwe ashobora guhura n'aba ngaba bitwa urukungu, bakaba bamuyobya agahurwa iby'Imana. Imana yacu tugirire neza. Mwibuka ko turimo kuganira ngo ni gute nakorera Imana, ni gute nakora umurimo w'Imana, ni gute naba mu maso y'Imana kandi ni mu bihe bigoye. Ndimo ndakubwira ngo kugira ngo bishobore nuko wumva ko gukura kwawe mu mwuka ari ikintu cyihutirwa. Reka mvuge ko ibice byose bitugize
byose biragaburirwa. Ibice bitugize, dufite umubiri, dufite ubugingo, dufite n'umwuka. Igice cyitwa umubiri turakigaburira, ubu nicyo dukorera. Iyo mbyutse nkajya mu kazi, iyo ubyutse ukajya mu kazi ugakora amasaha 12 cyangwa se 18 cyangwa ngahe, buryo burimo gukorera umubiri. Nuvuga ngo umubiri turawugaburira bikwiriye, turawambika, tuwuha ibyo kurya, turawusiga, tuwukoresha siporo, tuwitaho. Nuvuga ngo igice cy'umubiri cyacu kiragaburiwe pe. Nta n'umuntu ukeneye kongera kubitwigisha, tuzi uko bigenda. Niyo tutabizi hari ahantu dukora kuri internet tukabimenya, ukamenya ngo siporo y'abantu barengeje imyaka 45 ni iyihe, siporo y'abantu bafite imyaka 50 ukunda nuko ufite. Ibyo byose birahari. Ibyo byose nongere nkubwire ngo bigabururiye umubiri. Uyu mubiri wacu ntidushobora kuwurangarana kuko tuwitayeho, ntidukeneye n'umuntu bitwibutsa. Iyo wambika neza, wambika ikanzu nziza, ni umubiri ubugaburira. Uzarebe ubu ngubu kwera gahunda z'amafoto zihora mu birori ibyo ari byo byose, iyo wajyanye umwenda mu kirori kimwe ugira isoni ngo zo kuwusubiza ngo kwera ko wagiye muri amafoto y'inshuti zawe. Ibyo byose no kugaburira umubiri ntacyo bitwaye, ariko twigarukira aho ngaho. Hakaba n'ikindi gice cyo mu bugingo kirimo ya marangamutima, gukundwa n'ibindi byose tugaburira kira gice cyitwa ubugingo. Mu bugingo bwacu nta kenshi usanga habyibushye, usanga rwose hadashonje, uhahakeya, ugerageza kwiyitaho, yewe niyo tugize umugisha tukagira abandi bantu badukunda, twese biraturyohera, kandi hazi kuvuza induru iyo habuze keya. Uzareba umugore igihe wabuze keya cyangwa kwitabwaho n'umugabo wawe n'inshuti zawe n'abandi, uburyo hahita hataka, ntabwo nitaweho rwose, mbuze urukundo, nkeneye urukundo. Mu bugingo harataka kuko hazi kwirwanaho. Ndetse abadakomeye mu mwami iyo babuze urwo rukundo bajya kurushakira ahandi no mu buryo bw'ibyaha. Iyo yumva yabuze kwemerwa, ari mu bantu yumva batamwemeye, batamushyigikiye, ajya kubishaka mu bundi buryo. Ibyo byose biragaburira icyo gice cy'ubugingo. Ariko umwuka wacu inshuti z'Imana nubwo bimeze gutyo, nubwo mu gihugu kigoye n'amasaha agenda nka wagira ngo ntagendana nayo muri Afurika, arihuta kubera imirimo myinshi n'inshingano no kunyaruka, ariko reka nkubwire n'igice cy'umwuka dukeneye kukigaburira. Ikintu gituma tutanacyitaho cyane, igice cyacu cy'umwuka ntabwo gitaka. Iyo gishonje cyo ntabwo gitaka. No kuvuga ngo umubiri wanjye urataka ngahita mbibona. Iyo nambaye umwenda ntakunze ndabimenya, iyo ntariye breakfast sinjye ninjoro sinjye kumanywa inzara iranyica amaso nkumva ntabona neza, intege zikanshiramo mu ngingo, nuko bimeze. Ariko igice cyacu cy'umwuka ntabwo gitaka. Kuko kidataka rero umuntu ashobora kukiraza ubusa rimwe, akakiraza ubusa icyumweru, akakimba ibiryo ukwezi kugashira ntabimenye. Ni hehe tubimenyera ko cyashonje? Ni hehe tumenyera ko igice cyacu cy'umwuka cyashonje kandi ko kimeze nabi? Ahantu uzabimenyera nuko uzatsindwa n'ibihe. Ibihe bizaza, twese ibihe bituzaho mu buryo butandukanye. Ibihe bizadukubita hasi igice cyacu cy'umwuka kitagaburiwe. Ibihe nibitugeraho tuzatsindwa, bizaducogoza, bitubuze gusa na Kristo, bitubuze kwera imbuto kuko twagezweho n'ibihe. Umuntu wagabura igice cye cyo mu mwuka, iyo ibihe byamugezeho ntacyo bimutwara. Suko atababara mu marangamutima, suko atagira ibyo abura mu mubiri n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ariko ibihe bisiga ahagaze. Kubera iki? Kuko yashoye imizi muri Kristo. Umwuka we ntufite inzara, umwuka uragaburiwe. Ashobora kuba mu bihe ukajya wibaza ngo we ntago arimo kubicamo, ariko nuko ameze nk'icya giti cyo muri Zaburi ya mbere ngo cyashoye imizi epfo mu mazi. Izuba ryaracanye, amapfa aratera, ibintu biba nabi, ngo ariko gigumana itoto. Kuki cyagumanye itoto? Nuko cyari gishoye imizi ahantu hakwiriye. Iyi si kugira ngo ishobokere twebwe abavutse ubwa kabiri, abana b'Imana, kugira ngo tuyishobore nuko tugaburira igice cyacu cyo mu mwuka. Igihe cyose rero kitagaburiwe tuzagipimira hehe? Mu bihe. Wa mugani Yesu yaciriye abantu abasaba kumva amagambo ye no kuyashyira mu bikorwa, yaravuze ngo umuntu wumva amagambo yanjye akayakomeza ngo ameze nk'umuntu wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, inzu ntiyagira icyaba. Hanyuma utarayumvise ngo ayakomeze, yarayumvise gusa ariko ntiyakomeje. Twumvise ijambo ry'Imana we riri ahantu hose, turyumva mu ndimi zose. Iyo ushaka iby'icyongereza urabyumva, ushaka iby'icyongereza n'iby'igifaransa n'iby'ikinyarwanda, ibintu byose. Abigisha turabafite, abo kuri n'ab'ibinyoma, abavuga kuri iki n'abavuga kuri iki. Nta kintu na kimwe washakira mu ijambo ry'Imana uyu munsi kuri interinete ngo ukibure, nta na kimwe. Ariko baravuga ngo kumva ariko umuntu ntabikomeze, ngo bimeze nko kubaka inzu ku mucanga. Imvura yagwa n'umuvu, ufite imvura n'umuvu nicyo gipimo cy'ibyo nagaburiye umwuka wanjye, nicyo gipimo cy'ibyo wagaburiye umwuka wawe. Imana itugirire neza. Ibihe rero iyo bitugezeho tutagaburiye umwuka wacu, tubura imbuto z'umwuka wera. Za mbuto z'umwuka wera tubona mu Bagalatiya ibice 5 nazo zishobora kutubera igipimo cy'umwuka twagaburiye.
haravuga ngo ariko imbuto z'umwuka ni urukundo. Iyo ibihe bingezeho binzengurukije abantu batankunze kandi barimo bambabaza, mpita mbura urukundo rwo kubakunda iyo umwuka wanjye utagaburiwe. Ariko iyo umwuka wanjye wagaburiwe, umwuka ugakurira muri njyewe, ugashishira muri njyewe, urubuto rw'urukundo rurakunda, ibyishimo birakunda. Iyo umuntu atagaburiye umwuka we, agira ibyishimo iyo hari ibintu binejeje. Ariko ibintu binejeje byabuze, ibyishimo by'umwuka wera arabibura. Ntabwo ibintu izi mbuto zagiye ahangaha kugira ngo zitubwire ngo uzakunde nibagukunda, uzagira ibyishimo nugira ibigushimisha, uzagira amahoro nugira ibiguhesha amahoro, uzagire kwihangana nta bintu bigoye bihari, uzagire kugira neza igihe ibintu byose byaguhiriye, uzagira ingeso nziza. Oya, ahubwo ni lo contraire, ni nkaho hari ikinyuranye. Ni ukuvuga ngo izi mbuto z'umwuka wera zera ahubwo hari ibihe binyuranye. Uko umwuka wanjye agaburirwa, niko igihe nsabwa gutanga urukundo ku bantu badakunditse nicyo gihe ruboneka, kuko umwuka wanjye agaburiwe. Igihe cyo kwishima hari ibidashimishije birakunda, kuko umwuka yagaburiwe. Reka izi mbuto zikubera igipimo cyo kujya ureba aho umwuka wawe ugeze, uhaga cyangwa ugaburirwa. Uzajya wipima uvuga uti burya nabashe gukunda umuntu udakunditse. Ni ukuvuga ngo hari agapimo k'ibyo kurya bihagije birimo byinjira mu mwuka wanjye. Uvuga uti burya nagumanye ibyishimo, ngumana amahoro, nta kintu gishimishije gihari, nagumanye amahoro kandi yambuza byabaye byinshi. Ni ukuvuga ngo hari agace k'umwuka wanjye kagamaze kugaburirwa. Nashoboye kwihanganira iki kintu muri 2021 kandi muri 2015 ntarabibashaga, muri 2019 ntarabibashaga. Ni ukuvuga ngo hari agace k'umwuka wanjye kagaburiwe. Nashoboye kugira neza bitari sezoniyeri, bitari iby'ibihe. Kugira neza by'ibihe nta muntu n'umwe utabigira, n'abantu badafite Kristo barabigira. Ariko ibyo dusabwa abantu bafite umwuka wagaburiwe ni ukugira neza by'ibihe byose, bidatewe nuko nabyutse, nuko niriwe, nukugira ingeso nziza, bidatewe nuko nta muntu wansembuye. Kugira ingeso nziza nta muntu wadusembuye, twese turabishobora, nta kintu cyaducokoje. Ariko iyo twacokojwe, iyo hari ikintu cyadusembuye, ese tugumana ingeso nziza no gukunda gukiranuka no kugwa neza n'ibindi. Nifuje kuvuga kuri izi mbuto z'umwuka wera kuko ni igipimo cyiza kigaragaza umwuka wagaburiwe. Nongera mvuga ngo umuti w'ibihe bigoye no gukura mu gakiza, nta kindi. Imana yacu tugirire neza. Umwuka ugaburirwa n'iki? Umwuka ugaburirwa no kubana n'Imana n'ibyayo. Nta rindi banga. Ubugingo bwawe ufite ibyiza, uzabugaburira keya, uzabugaburira kwitabwaho, uzabugaburira kungura ubwenge n'ubushake n'ibindi bintu byinshi dushyira ku murongo. Umubiri wawe urabizi byinshi cyane, ariko umwuka wacu ugaburirwa n'ibintu biki. Ugaburirwa no kubaha Imana n'ibindi byose bijyana nayo. Kubana n'Imana n'ibyayo nibyo bigaburira umwuka wacu. Kuko rero bikenewe kandi kuko byihutirwa, wivuga ngo ino nta mwanya tukigira. Ndabizi ni koko nta mwanya mufite. Yewe nahangaha iwacu byarakomeye, umwanya wabaye ikibazo pepe. Ujya kubara amasaha y'umunsi ugasanga ibintu byose ufite gukora ntago bikwirwamo. Ariko kuko bikenewe kandi byihutirwa ko ugaburira umwuka wawe, ntago uri bivuge ngo nta mwanya mfite, ahubwo mu kubura umwanya wawe uraza gushakamo umwanya. Mu kubura umwanya wacu turaza gushakamo umwanya. Kubera iki dukeneye ibintu kandi mu buryo bwihutirwa? Nuko ibintu byugarije isi ntago bizigera birobanura. Ngo bivuge ngo Hortense we yagize umwanya mwinshi, Jacqueline nta mwanya yagize, Regine yagize umwanya, Jeanne ntawe yagize. Ntago ibyo bintu bizakunda. Imvura izagwa kimwe, n'ibyiza bizagwa kimwe. Erega ibintu bikura abantu ku Mana n'ibintu bituma abantu babura umwanya, ntago buri gihe biba ari ibibazo. Hari n'ibyiza birangaje abantu. Rero mu kubura umwanya wacu dukwiriye kuremamo kugira umwanya kugira ngo tugaburire umwuka wacu. Yesu yaravuze ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 15:5, yaravuze ngo ninjye muzabibu, namwe muri amashami. Ugoma muri nje nanjye nkaguma muri we, uwo ni we w'imbuto nyinshi, kuko nta kintu mubasha gukora mutamfite. Ndifuza ko wagumana kano karongo kanyuma kavuga ngo nta kintu mubasha gukora mutamfite. Abari muri Kristo Yesu, abakijijwe, nta kintu twongera kubasha gukora tudafite Kristo. Uko Kristo agurira muri twebwe niko tugira imbaraga zo gukora neza ibyo dusabwa gukora. Umuntu ashobora gukora ariko ntakore neza ibyo asabwa gukora. Umuntu ashobora kuba umugore ariko ntabe umugore nk'uko Kristo ashaka. Umuntu ashobora kuba umubyeyi ariko ntabe umubyeyi nk'uko Kristo ashaka. Umuntu ashobora kuba umukristo ariko ntabe umukristo nk'uko Kristo ashaka, nk'uko yari yaragennye. Rero iri jambo ritubwira ngo ntacyo mubasha gukora mutamufite. Ni ikintu kitwibutsa ko turamukeneye mu bihe byacu n'umwihariko twebwe nawe twenyine. Turamukeneye muri kwa kubura umwanya wacu. Tukeneye undi mwanya w'umwihariko kugira ngo tuwubone kandi tuwumubonere, kuko nta kintu na kimwe tubasha gukora tutamufite. Ndifuza kuvuga urugendo rutoya ruri muri Zaburi ya 84 kugira ngo turukoreshe wumve ikintu kizagushoboza ukagira ibihe bihembutse bibanye n'Imana neza mu bihe byose. Zaburi ya 84, reka mvuge umurongo wa 5 ngeze ku murongo wa 8 nongere simbuke kuri 11. Haravuga ngo hahirwa
ababa mu nzu yawe babasha kugushimira ubudasiba. Iyi ni zaburi ya bene Kora, we yavugaga ibintu bifatika kujya mu nzu y'Imana kuko nabo bari bafite umurimo mu ihema ry'Imana. Ariko nifuza ko wabizana mu buzima bwacu bw'uyu munsi, ngo hahirwa ababa mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba. Ibi reka tubigeranye no kuba muri presence y'Imana, kuba mu kubaho kw'Imana, kugirana n'Imana umwanya. Hahirwa ababa mu nzu y'Imana babasha kwishima ubudasiba. Hahirwa abantu bagira umwanya wo kubana n'Imana ubudasiba. Aka kajambo ubudasiba ugafate, iyo umuntu yagize ibi bihe byo kubana n'Imana ubudasiba, bizazana impinduka mu buzima bwe kandi bizagaragara. Ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, ku murongo wa 6. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Ibintu twabigereranya nk'aho Imana uyu muntu imubereye ibyiringiro, ibyiringiro bye byose biri mu Mana. Nasanze ibi bintu kubivuga ku munwa biroroshye, ariko bigaragara ariko Imana ari itubereye ibyiringiro. Iyo bya byiringiro bindi byanyeganyeze, sigaranye Imana yonyine, niho bizagaragara koko ko Imana ari imbere imbaraga, ko ariyo byiringiro byanjye. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Mu mitima inzira zijya i Siyoni, bo bari bafite umusozi Siyoni, ariko twebwe uyu munsi ni ugukunda gukiranuka. Hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni, ni abantu bakunda gukiranuka. Gukunda gukiranuka ntabwo ari ukuba namaze kubishobora, ni ukuba mbyifuza n'umutima wanjye wose, ni ukuba nkora icyo nsabwa gukora, kuko Mwuka Wera icyo yagomba gukora we yamaze kugikora. Hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Aba bantu rero mwumvise ibintu bafite. Ikintu cya mbere bafite kuba mu nzu y'Imana ubudasiba. Bafite gufata Imana ikababera ibyiringiro n'imbaraga zabo. Nuvuga ngo nta bundi bwishingikirizo bafite. Bafashe amashuri yabo nubwo bayize, bafashe amafaranga yabo, bafashe ibyiza byabo, barabyenjoyinga, ariko sibyo bashyize mu imbaraga. Ibyiringiro byabo byose biri mu Mana. Hanyuma bafite mu mitima yabo inzira zijya i Siyoni, bahora bifuza gukiranuka. Aba bantu iyo munyuze mu gikombe cyitwa baka, iki gikombe twese turakizi, ni igikombe tugereranya n'amarira, ni igikombe tugereranya n'agahinda. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, bagihindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhinduka icyambika imbaraga. Ni ukuvuga ngo aba bantu batindanye n'Imana ubudasiba, bagaburiye umwuka wabo bahozaho, bakomeje guhindura Imana ikababera imbaraga. Ahantu hose bageze bahagirira ubuzima. Hari umuntu ushobora gukizwa neza akiri mu cyaro cyangwa iwacu. Hari umuntu ushobora gukizwa neza arahana cyangwa ataragira gutya na gutya, hazi ibi n'ibi, hazi iterambere bikamunaniza. Ariko uyu muntu watindanye n'Imana, wabanye n'Imana ubudasiba, ngo igikombe cyose wamucishamo, agahe kose wamwicazamo, ubuzima bwose wamwinjizamo, azabuzanamo ubuzima, azakomeza kugira amakakama, azahagirira ubuzima bw'umwuka, kandi ari ahantu abandi bantu bose baguye. Nshuti y'Imana, hari ahantu hagwisha abari barakijijwe henshi. Hari ahantu hatega abantu. Urugo rubishobora kubera umuntu umutego, gushomera bishobora kubera umuntu umutego, kurwara bishobora kubera umuntu umutego, kurwaza, gupfusha, bya byago byose, yewe n'amafaranga menshi n'akazi kenshi na position nyinshi bishobora kugwisha abantu benshi. Ariko uyu muntu wabanye n'Imana ubudasiba, uyu muntu witoje kujya gumana n'Imana, agira muri kwa kubura ibihe we aboneramo ibihe byo kubana n'Imana, uyu muntu ahantu hose azakomeza hagirira ubuzima. Uko niko Daniyeli byagenze. Yageze i Babuloni arakomeza arakizwa, ayobora abarozi arakomeza arakizwa, azamuka muri position arakomeza arakizwa, ari umusore muto yarakomeza arinda asaza atabivuyemo. Nshuti y'Imana, dufite iminsi myinshi tuzamara muri uru rugendo, kandi ntituzi aho isi izabitugejeje. Uyu munsi ntuye aha, ejo ushobora gutura aha. Uyu munsi ibi nibyo bigeze ku buzima bwawe, ejo hashobora kuza ibindi. Tindana n'Imana uhakura imbaraga zizakwambutsa mu bihe byose. Ku 8 ngo bagenda bagwiza imbaraga. Umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Mwumva ibanga bakobwa beza. Aba bantu ntibacogora, ahubwo bagenda bagwiza imbaraga. Ariko impamvu bahora bagirira Imana umwanya, baboneka mu maso y'Imana. Mu masaha yawe 24 wenda ufitemo menshi yo gukora, n'andi menshi yo gukorera umuryango, n'andi menshi yo kwita ku rugo, ariko gira umwanya wo kubana n'Imana ushaka mu maso hayo. Biratworoheye gushaka mu kiganza cy'Imana, biratworoheye gukora ibindi bintu, ariko aba bantu kugira ngo bagwize imbaraga zidashira, nuko iteka baboneka mu maso y'Imana. Sinzi niba uzabikora mu gitondo, sinzi niba uzabishyira nijoro abana baryamye, sinzi niba uzabishyira urimo unagenda no muri bisi, sinzi niba uzabikora utetse cyangwa ukora amasuku, ariko gira umwanya wo kureba mu maso y'Imana. Mu maso y'Imana si ifoto dushyira ku rukuta, si igishushanyo dushyira ahantu ngo tukirebe, ni ukuyibwira ibyuzuye umutima wanjye, ni ukuyisaba ko yampindura nkarushaho gusa nayo, ni ugutinda mu byanditswe, ni ugutinda mu ijambo ry'Imana. Ngo aba bantu bagwiza imbaraga, abantu bose baboneka mu maso y'Imana, abantu bose babona akanya muri iki gihe kidafite umwanya, aba bantu bahora bagwiza imbaraga, ntibajya bacogora. Twavuze ngo umuti w'ibihe bikomeye no gukura mu gakiza. Ahantu nutinda amaso y'Imana uzahakurira
uzahagwiriza imbaraga, ibihe ntabwo bizakubasha. Ku murongo wa 11 ngo kuko umunsi umwe mu bikari byawe uruta iyindi igihumbi ahandi. Aba bene Kora bavuga ibi bintu ngo kuko umunsi umwe mu bikari byawe uruta iyindi igihumbi ahandi, nibwiye mu mutima wanjye yuko umunsi umwe namara mu maso y'Imana nzawukuramo imbaraga zizampagarika indi minsi igihumbi ahandi hantu hose. Amasaha makeya umara mu maso y'Imana uzahakura imbaraga zo kwirirwa neza mu kazi udafite umushiha na stress. Amasaha makeya umara mu maso y'Imana uzahakura imbaraga zo guhangana n'ibihe, niba urugo rwabishye, niba rwaryoshye, niba warwaje, niba byakubanye byinshi, uzahakura imbaraga zibibasha. Umunsi umwe mu bikari byawe Mana, isaha imwe mu bikari byawe Mana, umwanya mukeya mu bikari byawe Mana, umwanya mutoya ndeba mu maso hawe Mana, nzahakura imbaraga zihangana n'ibihe byose zizamperekeza kugera ku iherezo ry'urugendo. Bakobwa beza, bara amasaha yawe, wari ubuzima bwawe, wibwire ko bitazigera binasubira n'inyuma, kuko mu muhanuzi dufite nuko ibihe bya nyuma bizahinduka ibirushya. None ubwo bitazasubira inyuma, uzahangana byo gute? Uzabicamo gute? Uzabibasha gute? Reka mvuga kangana ku musozo. Gukura nubwo twasanze ari wo muti w'ibihe birushya, gukura ntago bijya byikora. Gukura mu mwuka ntago byikora. Imbuto y'ubumana yabibwe muri twebwe igihe twakizwaga, nta ruhare twayigezemo. Twizeye ko Kristo yapfuye akazuka ku bwacu, twizeye imbabazi zibonerwa mu izina rye, turababarirwa, duhinduka abana b'Imana. Agakiza ni ubuntu, ariko gukura ni umuntu ugira ubwo bushake. Ni umuntu urambirwa ko yaba hatumva ijwi ry'Imana. Ni umuntu urambirwa ko agakiza ke atakomeza kubaho bidafite itandukaniro, uko yari ameze atarakizwa akaba ariko ameze na nyuma yo gukizwa. Ni umuntu urambirwa ko Bibiliya yakomeza kumubera igitabo gisanzwe adafite icyo akuramo. Ni umuntu urambirwa mwene ibyo bihe akifuza Imana ku giti cye, akabigambirira, akavuga ngo ngiye gushaka Imana noneho byimbitse, ngiye kugira ibyo nshyira ku ruhande. Twabyawe n'imbuto itabora, niko ijambo ry'Imana ritubwira muri Petero wa mbere 1:23 ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri, mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Imbuto yose, imbaraga z'imbuto zihishwe mu kabuto mo imbere, hanyuma umumaro w'iyo mbuto uzagaragara ari ku giti cyakuze. Uyu munsi uteye igiti cyavoka mu butaka kigatangira gukura, kikaba ariko ari kigufiya, abana bawe barimo bikinira umupira muri jardin bagikandagira kikavaho. Inkoko cyangwa urukwavu cyangwa ibindi bintu byose byona cyangwa ihene bizakona kigashira kubera ko kikiri gitoya. Niko ubuzima bw'umukristo utarimo gushaka gukura bumera. Ibyonnyi byose biramubasha, ariko cya giti cyavoka nukivomera buri gitondo ukagishyiraho ifumbire uko bikwiriye, uko umwaka utaha, kikajya muri sezo nziza hano imvura ikigwira, cya giti kigakura. Nubwo abana bakina umupira kajana ntabwo bazakibasha, no kugira ngo gihirikwe bizasaba imbaraga nyinshi zibasha kugitema. Niko ubuzima bw'umukristo bumeze. Iyo umuntu akomeje kuba umukristo w'uruhinja, ubundi kuvuka ni byiza, kuba uruhinja mu gihe cyo kuba uruhinja ni byiza, ariko iyo umuntu yagwingiye bitangira kubiha kandi umwanzi akatubasha. Imbuto rero ni koko twabyawe n'imbuto itabora. Umuntu ashobora kumana agakiza pe akazapfa akazajya no mu ijuru, ariko atarabaye icyo yagomba kuba cyo akiri hano mu isi. Ibanga rero ryo kugira ngo tubashe gukura nuko tugirira Imana inyota. Petero yakoze igishushanyo, aravuga ngo mumere mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya 2 aravuga ngo mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye, kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Iki gishushanyo cyarandyoheye. Abagize umugisha wo kubyara, twigeze kugira abana batoya, umwana mutoya yashonje, yashaka ibere rya mama we, nta kintu kimwe wamucecekesha, nta kintu wamuha ngo aceceke. Ni ukuvuga ngo ararira akarira kugeza igihe bamuhereye icyo kunywa, kugeza igihe bamuhereye ibere cyangwa bamuhereye amata. Nuko bimera ngo mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye, kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Ese aba bantu barimo babwirwa ntibakijijwe? Barakijijwe. Imbuto itabora yabibwe mu buzima bwabo, ariko gukura ni urundi rugendo. Ni ukuvuga ngo turakizwa pe, twaba dufite agakiza, twarindutse abana b'Imana, turimo tujya mu ijuru, ariko iri jambo rivuga ngo kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Hari urundi rwego rwo kubana n'Imana, hari urundi rwego rwo kubona Imana, hari urundi rwego rw'agakiza kabyibuhira muri njyewe, niba ariko navuga, bizanwa n'inyota y'iby'Imana nagize. Imana yacu tugirire neza. Reka twese tumere nk'impinja zivutse vuba. Uvuga uti umwuka wanjye ntuzataka, ninguraza ubusa ntuzanavuga, nimara icyumweru ntawugaburire ntuzakoma, numara ukwezi ntawugaburire ntabwo uzakoma, ariko reka mbere nk'uruhinja rudashobora kurara. Nta nubwo rukurara, ni nka buri masaha ngahe bagomba kurugaburira. Twebwe ntabwo wenda ari buri masaha, ariko mu bihe byawe bishoboka, gira ijambo ry'Imana mu mwanya w'indirimbo zitagufasha. Gira indirimbo zibyutsa kwizera kwawe, gira indirimbo zivuga gukomera kw'Imana, gira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana uri wenyine ku giti cyawe.
turi no muri generasiyo rero igoye. Abenshi turimo turarererwa, cyangwa benshi murimo murarererwa kuri internet. Benshi ntabwo muri ahantu hari itorero, hari ahantu ushobora kuvuga ngo ni izindi inyigisho z'urufatiro nkurikijeho izi. Turarererwa kuri internet, nuvuga ngo turumva umuvuga butumwa hano, umukanya wumva uyu. Iyo umuntu atarakura ntamenya kurobanura ibyo yumva n'ibyo atumva, nuko bimeze. Ariko nubwo turi muri gihe kimeze gutyo, ushobora kugira wowe umwihariko. Nakunze umwuka wera kuko abera ahantu hose icyarimwe. Nasanze ndetse abantu bagiye bakoreshwa n'Imana ibintu bihambaye, n'abantu bigiriye inyota, ntibagirwamo na za virusi z'amadini. Hari ukuntu tugira ibintu bimwe byo mu madini n'imihango no kubimenyera bigatuma umuntu atabona Imana, bituma umuntu uri wenyine ushaka Imana ari wenyine ashobora kuyibona kuruta abantu bari mu idini babigenzemo ku murongo w'idini gusa. Imana yatugirire neza. Rero ubwo turimo turerwa na internet, reka tuba abantu birwanaho ku giti cyawe, igakurobanura ibyo wumva. Nukurikirana ijambo ry'Imana uvuge ngo ese iri riranyigishije cyangwa rinshyuhije amarangamutima gusa, ese risize meze gute, ese risize nifuza gusa na Kristo, ese risize numva hari indi mpinduka n'indi nyota yiyongere mu buzima bwanjye. Igakurobanura ibigukuza, kuko isi yose yuzuye abigisha batandukanye, ariko igakurobanura ibigukuza. Ikindi, iga ijambo ry'Imana buri munsi uri wenyine. Nta mwanya uhari nibyo, ariko ntago wabura iminota 15 yo kwiga ijambo ry'Imana ku giti cyawe. Itoze gusenga wenyine, ndakwinginze. Nta muntu ushobora gukura atagira umwanya wo gusenga wenyine. Itoze gusenga uri wenyine mu kanya, nushaka uhere ku minota mikeya, ariko mu kanya kawe gatoya witoze gusenga uri wenyine. Gabanya ibintu bigufata umwanya bitari ngombwa. Hari ibintu biri ngombwa tutagabanya. Ntiwagabanya kurera abana, ntiwagabanya kwita ku rugo rwawe, ariko hari umwanya tumara ku matelefone, hari umwanya tumara imbere ya televiziyo, hari umwanya dushobora kumara mu kiganiro. Uzi iyo uvuganye n'umuntu mukavuga abantu, mukavuga ibiki, ugasanga umaze isaha kuri telefone n'ugutwi kwashyushye, ukajya uwuhinduranya, ukajya ugira gute. Twige kugabanya ibintu bidutwara umwanya, kuko n'ubundi nta mwanya dufite. Itoze gukorera Imana iwawe n'iruhande rwawe. Witegereza kuvuga ngo njyewe nzigisha ijambo ry'Imana ari uko namaze kurimenya nk'uko kanakarizi. Itoze gukorera Imana. Nasanze gukorera Imana bidukuza kandi bikaturindira muri uru rugendo ntiducogore. Imana ibaha umugisha. Ndifuza ko twongera tugasenga. Wibwire ngo nta gihe ibihe bizigera byoroha, ibihe bizahora biruhije. Niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo menye ko mu isi y'imperuka hazaza ibihe birushye. None ubwo ibihe biruhije ndabigenza gute? Nasanga umuti ari ugukura mu mwuka. Iyo dukuze mu mwuka, uko tugera dukura, nta muntu urakura ngo ashyire akadomo ngo avuge ngo nageze iyongera. Ariko uko dukura, gusenga biratworohera. Tumenya icyo dusengera n'ikidasengerwa, tumenya igihe cyo gutegereza Imana n'igihe cyo gukora, tumenya icyo Imana ishaka, tumenya uko tugenda. Ikindi, imbuto z'umwuka zigwirira muri twebwe uko dukura. Hari ibintu maze kubw'ubuntu bw'Imana, maze imyaka 23 mu gakiza. Mu bintu byinshi nasengeye, byinshi byarakemutse, hari n'ibindi bitakemutse, ariko bidagifite icyo bintwaye. Kubera iki? Kuko nabirushije imbaraga. Ntabwo nakubwira ngo ibintu byose uzasengera ngo pafu bizajya bikoreka gutya. Hari bizakoreka gutya, hari ibitazakoreka, ariko nukura mu mwuka uzabirusha imbaraga, kandi Imana izabikoresha gukora umurimo muri wowe imbere. Imana iguha umugisha. Reba mu gihe cyawe kigoye uhagazemo, ariko we kwibwira ngo ndi mu gihe kigoye, ndi mu gihugu kigoye, k'umunyamwuka ntibishoboka. Oya, birashoboka. Mwuka w'Imana abera hose icyarimwe. Fata ingamba, kandi ziba ingamba zo guhozaho. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Mugize umugisha wo kugira itsinda, nimukorerane, nimwigishanye. Kugira abashyitsi baza kubigisha nk'uko naje ni byiza, ariko sina byiza cyane. Impamvu bitari byiza cyane, niba harimo umwe muri mwe gwari bugabura ijambo ry'Imana uyu munsi ntago ari burigabure. Ni byiza kunyuzamo, ariko ni byiza ko twebwe dukora. Kuko niba ari wowe uri bwigisha ijambo ry'Imana udasanzwe urisoma, bizaba ngombwa ko urisoma, bizaba ngombwa ko witoza gusa naryo, nawe ubwawe bizagutera isoni kuvuga ibintu udakora, bitume witoza kubishyira mu bikorwa. Haguruka ukorera Imana mu gihe cyawe, mu buryo bwawe, n'ahantu uri hatandukanye n'ahondi. Korera Imana mu muryango wawe. Soma ijambo ry'Imana nkaho ufite ikizamini, nkaho ari umuntu uri buri kubaza. Bitume ritinda mu mutima wawe, ritinda mu mutwe wawe, ukuramo icyo ryakubwiye. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Reka twese turangize tuvuga ngo nubwo ibihe bigoye, ariko njyewe nzabana n'Imana. Mwuka wanjye uzacomekana n'umwuka w'Imana. Nzagenda ngwiza imbaraga nk'uko Zaburi ya 84 yambwiye. Mu gikombe cy'umwijima kirimo amarira cyitwa Baka, njyewe nzagenda ngwiza imbaraga. Muri njyewe harimo imbuto izatuma mbasha kugira ubuzima ahantu hose najya. Reka dusenge. Imana ibaha umugisha. Data, nongeye kuguha icyubahiro. Twifuza kumenya uko twabigenza Mwami, kugira ngo dukomeze kuba maso, twite no ku murimo wawe mu bihe bigoye. Nta gisubizo kimwe kibaho cy'uko byagenda,
ariko igisubizo no kuguhanga amaso no gutindana nawe. Turasenze ngo muri ibi bihe byo kubura umwanya, muri ibi bihe bigoye, muri ibi bihe guhora ku ngoma, ibidusaba ari byinshi, inshingano ari nyinshi kandi zihora ziyongera zitazigera zinagabanuka. Turasenze ngo uduhe ubwenge, uduhe uburyo bwo kugira ibihe byo kugaburira imyuka yacu. Nicyo gice tutitaho, nicyo gice turangarana, nyamara nicyo gice dukuramo imbaraga ziduherekeza mu bihe byose. Ijambo ryo ryatubwiye muri Yohana, mwami ngo nta kintu dushobora gukora tutagufite. Ndasenze kugira ngo abakobwa bawe wongere udukuruze neza yawe, inzara n'inyota igwirire mu mitima yacu, tumere nka ziriya mpinja zivutse vuba zihora zifuza kunywa amata. Natwe mwami twifuza amata y'umwuka atuma twumva ko umwuka wacu ushonje, atuma twumva ko umwuka wacu unyotewe. Nitubyuka mwami twifuze kwiherana nawe, nitwibatura mu gicuku twifuze kwiherana nawe, nituba turimo kugenda cyangwa turimo gukora imirimo itandukanye twifuze kwiherana nawe. Turemera ibyo bihe, turemera ibyo bihe. Reka babitangiye nyaguhora ku ngoma ubisukemo uburyohe bituma yongera azajya yihuta kugira ngo atindane nawe, azajya ava mu bana akava mu kigare akava mu nshingano nyinshi asiganwa kugira ngo atindane nawe. Uwiteka Mana Nyiringabo, bidukorere mwami w'abana. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ibera hose icyarimwe. Iyo biza kuba ari ibintu bitashoboka ko umuntu yaba mu mwuka muri iki gihe, uba warabitwandikiye ukavuga ngo mu gihe cya nyuma nta muntu uzihererana n'ijuru, mu gihe cya nyuma nta muntu uzatunga umwuka w'Imana, mu gihe cya nyuma nta muntu uzagira imbaraga, uba warabitwandikiye. Ariko ahubwo waratubwiye ngo mu gihe cya nyuma uzasuka umwuka wawe ku bantu bose, ku bantu bose harimo njyewe, ku bantu bose harimo abakobwa bawe, ku bantu bose harimo abagushaka hirya no hino. Ngo abakobwa n'abahungu mwami bazagira amayerekwa, bazagira Uwiteka Mana Nyiringabo, bazagira izindi mpano ziri surnaturel. Abasaza n'abakecuru mwami bazagira inzozi, abagaragu bawe n'abaja bawe uzabasukira ku mwuka wawe cyane. Wavuze mwami ngo ibyo bintu uzabikorera abantu bose abakwizeye. Uwo ni umugabane wacu, ni isezerano ryacu. Ndasenze kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zimanukire abakobwa bawe mwami kuri iki gicaniro, habereho ibintu bidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abakobwa bawe barimo bagushaka, abahungu bawe ubwoko bwawe burimo bagushaka hirya no hino. Reka imbaraga zidasanzwe z'ijuru zimanuke mwami ku gicaniro cyashyizweho n'abana bawe, kibi cy'isaha, kibi cy'amasaha make, kibi cy'iminota. Reka buri gicaniro yubaka mu buzima bwe umanure umuriro wawe, arizo mbaraga z'umwuka wera, maze zisabane nawe nyaguhora ku ngoma, zimwuzure ahagirira ibihe bidasanzwe bizatuma bihora bimurembuza. Impamvu akenshi tutagaruka mwami nuko biba byabaye ibihe biboringa, nuko biba byabaye ibihe bibishe, ariko twigize imbere imuhengeri, twigize imbere mu zindi mbaraga mwami, ku maso yacu mu buryo bwo mu mwuka, twihererana guhora ku ngoma tugera ahandi hantu. Nibwo ibihe byo nawe bizaturyohera, nibwo tuzava mu kigare dusiganwa, nibwo tuzava mu mirimo twihuta, nibwo tuzaba duteka mwami tutekeneye kumva n'ijwi ryawe. Muri buri gikorwa tuzaba turera abana mwami dukeneye kumva icyo uvuga. Urakoze papa, urakoze mwami. Ndagushimira ko hari umukobwa usuye, ndagushimira ko hari umuhungu usuye, ndagushimira mwami w'abami ko hari impinduka uzanye mu bugingo bw'abagushaka. Urakoze papa, uriho kandi urafatika, uriho kandi uraboneka, uriho kandi ugendera abagushaka hirya no hino mu isi, mu ndimi zose, mu moko yose. Abagushaka urabasanga. Urakoze mwami mwiza. Suka inzara n'inyota, suka inzara n'inyota, dukuruze neza yawe. Dufate udukomeze mwami, utadufashe ibi bintu ntitwabitindamo, utadufashe ntitwahaguma. Dufate udukomeze, twigize imbere mu bundi bwiru bwawe, twigize imbere imuhengeri, twigize imbere turenga ibimenyerewe, twigize imbere turenga ibisanzwe, twigize imbere turenga gutegereza abandi, twigize imbere turenga kujya mu mwuka uko twateranye turi benshi, twigize imbere aho umuntu ashobora kwiherana nawe bigakunda, maze twahura bikaba ari ugutyazanya, bikaba ari ugukorerana mu mpano zitandukanye waduhaye. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, urakoze papa. Mpesheje umugisha abakobwa bawe baremye ibi bihe byo gusenga, baha umugisha, bibakomereze. Uwibutsa abandi umuha umugisha, uvomerera abandi niko kavomererwa nawe. Bagirire neza, subiza gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'imitima yabo, bahindura intwari zo kwizera muri iki gihe cya nyuma. Bahindura inkoramutima zawe, abantu bafitanye nawe amabanga mwami w'abana.
urakoze. Urimo uragenda wiyereka abantu hirya no hino mu isi abagushaka, urimo uragenda uteza inzara n'inyota byo gukiranuka, urimo uragenda uteza inzara z'imihamagaro. Ndasenze Uwiteka Mana nyir'ingabo kugira ngo icyo wahamagariye kuba cyo n'icyo wahamagariye buri muntu gukora ntazave muri uyu mubiri atagikoze, ntasaze ngo agere ahantu ho kubura imbaraga zatangire kukibuka atagifite imbaraga. Ndasenze ngo bibe none, bibe muri uku kwezi, bibe muri uyu mwaka, umwibutse icyo wamuremeye, umwibutse icyatumye umuha agakiza, umwibutse icyatumye umurinda, ukamwongera iminsi yo kubaho guhora ku ngoma. Ukimwibutse haguruka kore, mumara ubwoba, mwuzuza ubushizi bw'amanga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mumaremo kwisuzugura. Urakoze papa, urakoze mwami mwiza, tuguhaye icyubahiro, tugushyize hejuru. Icyubahiro ni icyawe, gukomera ni ukwawe. Twavuze bikeya mwami twashobora mu bwenge bugufiya dufite, turasenze kugira ngo wowe ubyagurire mu mitima, ubibyazemo imihamagaro, ubibyazemo gukingurirwa ijuru, ubibyazemo ibihe byo gusenga, ubibyazemo imbaraga zo kwiyiriza, ubibyazemo iminsi y'amasengesho no kwiherana nawe, ubibyazemo ibyiza byose ubikiye ubwoko bwawe. Urakoze papa, icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, murakoze.